Magic TV nk'ibisanzwe yes. None ahangana kubwira ko abakinnyi b'ibyamamare mu gina filime hano mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kuba bahabwa mission ikomeye cyane n'inkuru ngira ngo tubashe kuba twagarukaho dore ko ari n'inkuru ikomeje kugenda yandikwa n'ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda abarimo Ndimbati, Papa Sava, bamenya Krapton ndetse n'abandi bakinnyi b'ibyamamare mu gina filime hano mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kuba bahabwa mission ikomeye cyane ndetse ni mission ngira ngo mashe kuba nagusobanurira ubashe kuba wasobanukirwa akantu ku kandi ubashe kuba wamenya ETC bigenze gute ese niki kibaye kugira ngo aba bakinnyi babashe kuba bahabwa mission ikomeye uko nk'uko komeje kugenda ubibona na makuru akomeje kugenda acyara cyane akomuga ngo nyambaga zigiye zitandukanye ngira ngo natwe tubashe kuba twagaruka ubwo sarikamanze ngwibutse ko niba ari ubwa mbere ugezanga kuri icano yacu ikintu cy'ambere turi bugusabe kandi kitagoye no gukanda subscribe kanda subscribe niba ari ubwa mbere ugezanga kuri icano yacu cyangwa se usanzwe dukurikira riba aho ngaho munsi ya video urabona hano hari buto itukura cyangwa se ahandikishije inyuguti zitukura aho ngaho kandaho inshuro imwe yonyine gusaba icyo urabukoze subscribe maze igihe cyose zadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nayo byubashe kuba wakibona mu bambere ndetse turisho no kugitubana gatanu kuri gatanu None ahangaha inkuru tugiye kuba twagarukaho ni iyi ngiyi ni inkuru ikomeje kugenda yandikwa ku binyamakuru byinshi bigiye bitandukanye ibikorera mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye aho kuri ubu ngubu amakuru ahari ari amakuru avuga ko ibyamamare mu gina filime hano mu gihugu cy'u Rwanda bigiye kuba byahabwa mission ikomeye cyane ni mission ngiye kuba nagusobanura maze mashe kuba naguhereza ukuri kose kuri ibi bintu bikomeje kugenda bivugwa muri aya masaha Abakinnyi barimo Papa Sava, Ndimbati bamenya abandi bakinnyi b'ibyamamare ndetse na ba Krapton ni amakuru akomeje kugenda atugeraho aho bivugwa ko kuri ubu ngubu bamaze kuba bahabwa mission ikomeye cyane dore ko aba bakinnyi bafatwa nk'inkingi za mwamba mu kuba bayoboye sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda dore ko sinema ikomeje kugenda ifata indi ntera nakwibutsa ko mu minsi yashije aribwo Rocky Kimomo umusobanuzi umaze nawe kwigororera imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda aribwo yaje kuba yashyira filime hanze iyi filime kubayirebye bakomeje kugenda bayishimagiza bavuga ko ari filime nziza cyane navuga ko ari nayo yaje kuba yatuma haba amahirwe akomeye cyane yo kuba hagiye kuba hatangira kuba bahabwa mission aba bakinnyi bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda bo nkabo nabandi nkuko nakomishwe ndambikubwira n'abakinnyi bamaze kuba bakora izina barimo Papa Sava Ndimbati ndetse nabamenya nabandi bakinnyi b'ibyamamare bagiye batandukanye nka Krapton nabandi beshi nka badogiteri nsabi bamitsutsu ndetse n'abanyakisto bakomishwe kugenda bigaragaza n'abakiramani abo bakinnyi bose mu mafilime agiye atandukanye n'amakomedi bagiye kuba bakora mission ikomeye cyane bamaze kuba bahabwa n'igihugu cy'u Rwanda kuri ubu ngubu rero na makuru ngira ngo tubashe kuba twagarukaho gusa gose niba ari ubwa mbere ugeza hangaye ikintu cya mbere nakomeshwe ndangusaba ikintu cya mbere kora subscribe kugira ngo utazacikwa n'amakuru agenda atugeraho gatanu kuri gatanu ndetse nawe ujye ubashe kuba wayabona uko agenda natwe atugeraho Mbere yuko dutangira inkuru yacu reka ngubwire ko abakinnyi barimo Papa Sava Ndimbati bamenya ndetse na Krapton n'abandi bakinnyi benshi bagiye batandukanye kuri ubu ngubu bamaze kuba bahabwa mission ikomeye cyane nk'abakinnyi bakina filime hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bamaze kuba bakigarura ndetse bamaze no kuba bashyira filime cyangwa se sinema nyarwanda ku rundi rwego aba bakinnyi bahawe mission rero nyuma yaho Rocky Kimomo ashyize filime hanze ikaza gukundwa n'abatari bake ibi ngibi rero nibyo byatumye leta y'u Rwanda ibasha kuba yashyira mu bikorwa icyemezo yari yafashe ariko ikaza gusa naho igihagaritse aho kuri ubu ngubu imaze kuba yasinyesha abarimo Ndimbati bamenya Papa Sava ndetse na Krapton nk'abakinnyi nyine bahagarariye abandi bakinnyi mu gukina filime zigiye zitandukanye aho kuri ubu ngubu rero aba bakinnyi bagiye kuba bahabwa mission ikomeye cyane navuga ko ari mission igiye kuba yatuma abanyarwanda bose babasha kuba bakishima muri rusange ndetse ni mission ijyanye naho inajyanye n'ibintu bya filime aho bagiye kuba batangira kugenda bagezweho n'amafilime agiye atandukanye kubera mission bamaze kuba bahabwa ndetse abanyarwanda bo bagakomeza kugenda bahura n'ibyishimo bikomeye cyane bitewe na mission imaze kuba yahabwa aba bakinnyi ndetse bitewe n'inyungu aba bakinnyi ba filime bazakura muri iyi mission bahawe n'amakuru ngiye kuba nakugezaho kuri ubu ngubu mission biravugwa ko aba bakinnyi mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kuba bakigarura imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko
by'umwihariko abakunda filime z'inyarwanda. Kuri ubu ngubu navuga ko aba bakinnyi bamaze kuba bahabwa mission yo kuba batangira kujya basetsa abanyarwanda mu buryo bukomeye cyane, aho bagiye kuba batangira gukora ibitaramo bigiye bitandukanye mu duce tugiye dutandukanye. Dore ko aba bakinnyi bakoraga ibitaramo ariko ugasanga bibanze ahantu bigaragara ko ari mu migi. Ubu ngubu rero mission bahawe nuko bagomba kuzajya basimbuka bakagera mu byaro, ubundi naho bakabasha kuba bakigaragariza abaturage bo mu byaro, nabo bakabasha kuba babona ku byishimo, ndetse bakabasha kuba babakinira ngo filime live kugira ngo aba baturage nabo babashe kuba bahura n'ibyishimo. Dore ko ubusanzwe aba bakinnyi cyangwa se n'abahanzi bari basanzwe bakora ibitaramo ariko ugasanga banabikorera ahantu bigaragara ko ari imigi, akaba ariho usanga nyine hakomeje kugenda hategurirwa ibi bitaramo cyangwa se n'ibi byo gukina amafilime live. Kuri ubu ngubu rero aba ngaba bamaze kuba bahabwa mission ikomeye cyane yo kugira ngo babashe kuba bajya basetsa abanyarwanda mu buryo bukomeye cyane biciye mu gukina filime live. Na makuru aba arimo kugenda atugeraho tukavuga ngo rekana ariko tubashe kuba twayabagezaho, ubundi abagereho gatanu kuri gatanu gusa. Tukabibutsa ko niba ari ubwa mbere waba ugeze kuri channel yacu cyangwa se usanzwe dukurikira ariko ukabutari wakora subscribe, ikintu cya mbere tuba tugusaba ni ugukora subscribe kugira ngo igihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ubashe kuba wakibona mu bambere, ndetse turushaho no kugeza na gatanu kuri gatanu. Reka ngwibutse ko kandi ahangaha niho ushobora kuba wasanga amakuru yose yagezwe ibanga, andi makuru abandi bantu baba batabashije kuba babagezaho na ahangaha ushobora kuba wayasanga. Ikintu cya mbere tugusaba rero ni ugukanda subscribe kugira ngo igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ubashe kuba wakibona mu bambere, ndetse turushaho no kugeza na gatanu kuri gatanu. Reka ngubwire ngo andi makuru ari buze kuba agezweho ni mu kanya gatoya cyane, ntuje kure kuko amakuru uko agenda atugeraho natwe niko tugenda tuyakugezaho gatanu kuri gatanu.